mu rwego rwo kuzamura imyumvire y'abaturage mu kurushaho kwigirira isuku ku mibiri yabo n'aho batuye, ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamirambo bwiyemeje kurushaho kwegera abaturage binyuze mu bukangurambaga bakorera hamwe isuku mu duce dutandukanye tw'uyu murenge. Abaturage bo mu gace ka Rwarutabura nabo basanga ari ingirakamaro kuko bituma barushaho kubigira umuco. Abayobozi batwegereye muri iki gikorwa cy'isuku tuba tubona ari ibintu byiza cyane, kuko isuku tugomba kwigira umuco. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo wa Mwiza Chantal asaba abaturage kwita ku isuku bagahozaho. Icyo tubasaba by'umwihariko ni ugukomeza isuku. Isuku ni uguhozaho, ntabwo isuku ikora mu gitondo ngo ugere saa yine ubyihorere. Ni uguhozaho ahasa nabi hose bakasukura. Mu rwego rwo gukomeza kurushaho kwesa imihigo mu kunoza isuku muri uyu murenge, hasinywe imihigo hagati y'umunyamabanga nshingwabikorwa n'abafatanyabikorwa. Nyuma y'ubukangurambaga bwakozwe, hamaze kubakwa udutanda 51, ari nako habaruwe ingo zigomba gusigwa irangi, aba ngo bakaba barahawe amabaruwa abibasaba. Mu rwego rwo gukusanyiriza hamwe imyanda, ingo zigera ku 6543 zasinye amasezerano na kampani ishinzwe gutwara imyanda. Ingo n'inzu z'ubucuruzi zigera ku 6419 mu kwezi kwa Werurwe zikaba zarishyuye iyi kampani ku kigero cya 98.1%. Mu rwego rwo gukomeza kugira umujyi utoshye, hatewe ibiti, indabo n'ubusitani kandi bikomeje kubungabungwa. Aha kandi hagiye hakorwa ubugenzuzi bw'isuku ahantu hatandukanye, nko mu nsengero, mu mashuri, mu mavuriro, mu binamba, mu mabagiro, mu magaraje aho hafunzwe 3, bakaba barereswe ibyo bagomba gukosora ndetse bakazasubirayo kugenzura koko niba barabikurikije. Umutekano tuvigira imihigo, isuku irakureba, waba uri umucuruzi, waba uri umukarani, waba uri umuhinzi cyangwa ukora mu biro, ikore kandi utange umusanzu wo kunoza isuku. Isuku n'umutekano tuvigira imihigo, isuku rwe mbere yo gukoreshwa, tukaraba intoki mbere yo kurya. Mu rwego rwo gukomeza kumvisha abaturage akamaro k'isuku, uyu murenge washyizeho slogan yitwa isuku yanjye isuku yawe, Nyamirambo ikeye kandi itekanye. Inkuru ya Bizimana Bergine, mu ijwi rya Peter Murikimana.